nitwa Buke Juvenal nurutse muri Kiyovu Sport nkuko mwabivuze mu gutangira ngira ngo mwigeze muri presentation mwigeze kubaza niba Rayon Sport yadutanze mu mujyi narengize ngo nanjye mbari ko mperaho nitwe twazanye Rayon Sport mu mujyi yari I Nyanza twahanganaga na za panteri turavuga tuti rero turabona za panteri zigiye kuturusha intege reka duhamagare mushuti wacu Rayon Sport ahubwo amaze kugera mu mujyi aratubyimbana ngira ngo n'abandi bose na S Kigali nabo ntabwo ari banyira umujyi nabo bose nabo bagiye baza ngo badufashe gushyushya umujyi ariko turabona bagiye kutuvanamo ngira ngo rero murakoze kuba mwadutumiye ngira ngo amakipe yacu yo kuba yakwitabira ubukangurambaga mu gushishikariza abanyarwanda kwizigamira ndetse uretse no kubashishikariza natwe byaba ari n'inshingano zacu ndetse natwe bikadutera imbaraga kugira ngo n'abakinnyi bacu tubazigamire ahubwo ngira ngo nabyo wenda muzabitegure ni byiza ni umuco mwiza nta umenya imbere ikiriyo rero ni byiza ni twagombaga kubyitabira kubera ko hari icyo bizadufasha hari icyo bizafasha urubyiruko dufite turwana nabyo hari icyo bizafasha ndetse n'abanyarwanda muri rusange kugira umuco wo kwizigamira bityo rero turabashimiye kubateguye iki gikorwa twe by'umwihariko kumva ko umukeba ndetse n'abandi twazanye mu mujyi baje twagomba kuza kubabwira ko Kiyovu Sport hari kandi izakomeza kubibutsa ko ari yo nyiri umujyi murakoze murakoze cyane nitwa Patrick namenye ndi S Jorion Sport mbere na mbere dushimiye BNB ku gitekerezo cyiza yagize cyo gutegurira irushanwa tunashimiye na Aranight nk'umufatanyabikorwa wabo akaba n'umufatanyabikorwa wacu nka Rayon Sport usanzwe dusanzwe dufatanya na Aranight mu gukangurira abakunzi ba Rayon Sport kwitabira kwizigamira binyuze mu gikorwa duhuriraho cya umureyo wizigamira ikindi kandi dusanzwe dukorana na Aranight mu kuzigamira abakinnyi bacu turi mu ma equipe yatangije igikorwa cyo kukangurira abakinnyi gutekereza imbere habo heza kubera ko umupira ugira igihe urangirira kuvuga ngo umukinnyi uko yakina kose hari imyaka bagomba gukina ubundi akajya mu zabukuru ngira ngo twagiye tubabona benshi twabyirutse tuzi ba Ronaldo benshi ku isi ba Ronaldinho bagiye bakina umupira wabo kariyeri karangira bakajya mu bindi so twatangije igikorwa rero cyo gushishikariza cyangwa se gukundisha abakinnyi bacu gutekereza imbere habo aho kuri buri prime batsindiye kuri buri match tugira icyo tubazigamira yaba ku ekipe y'abagabo ndetse n'ekipe y'abagore no kuvuga ngo umukinnyi wacu abakinnyi bacu ko ari yaba bari mu ekipe y'abagabo n'abagore baba bafite amakonte muri Aranight Iterambere Fund ku buryo iyo dutsinze match kuri prime tubagenera hari icyo tubafasha kwizigamira mu kigega impamvu tubikora gutyo nuko twifuza ko umukinnyi wakiniye Rayon Sport nyuma y'ubuzima yaba kiri wa mukinnyi ufite izina rimuhesha icyubahiro kubera ko twagiye tubona hari abakinnyi benshi basoza kariyeri ubuzima bwabo bukaba bubi ubwo rero twafashe ya mbere nk'ubuyobozi turavuga ngo ni gute dushobora gutangira gutegura abakinnyi bacu gutekereza imbere yabo bagatekereza bakitekerezaho ku giti cyabo ariko bakanatekereza n'imiryango yabo ibakomokaho
bafite abagore bafite abana so bagatangira kubatekereza nyuma y'ubuzima bwo gukina umupira saba kini gusa tu kangurira kwizigamira ndetse n'abakozi b'ikigo nabo tubikora gutyo ariko nanone nka ekipe ifite abafana benshi tu gashishikariza cyangwa se tugakangurira abafana bacu n'abakunzi ba Rayon Sports ndetse n'aba sportif muri rusange kwizigamira kobera ko numuco mwiza numuco udufasha kugira ngo mu gihe byabaye ngombwa ya mafaranga twizigamira atugoboke wenda byinshi aranayitiraza kubisobanura ariko kimwe mu byiza nge nabonye biri muri Aranite nuko amafaranga iyo yakeneye mu gihe cy'icyumweru kimwe bayagusubiza usaving amafaranga yawe mu gihe cy'icyumweru wayakenera ukaza hano ukayasaba bakayaguha ndetse ya nyungu yawe igasigara mu kigega bivuze ngo no uburyo bwiza bwo kubitsa amafaranga ni inyungu ubahereza amafaranga bakakungukira bakayacuruza bakaguha inyungu so usibye kuba ari no buryo bwo kwizigamira ni na business dushobora gukora twese ugashora amafaranga yawe mu gihe runaka akagira inyungu abona so ni ibintu byiza rero dukwiriye gushishikariza abantu twese tuba mu mupira w'amaguru gukora kuko bidufasha icya kabiri nuko nka Rayon Sports kugira ngo twitabire no buryo bwiza bwo kugira ngo ekipe yacu irusheho kubona amarushanwa ngira ngo tumaze imyaka myinshi dufite ikibazo cy'amarushanwa make mu gihugu aho usanga iyo tutakiniye Peace Cup iza mu gihe gito nayo mu mezi abiri kabirarangiye iyo shampiyona yahagaze abakinnyi basigarana imyitozo gusa so birakwiriye ari nayo mpamvu na shimiye BNB ku gitekerezo cyiza bagize cyo kongera umubare w'amarushanwa ni byiza ku bakinnyi bacu ibyumweru bibiri bari bubimare bitoza gusa njya mbwira abantu ngo kwitoza ni nk'umunyeshuri kwicara mu ishuri akiga ariko kumenya urwego umwarimu yahayeho ubumenyi bunyeshuri ni ikizamini ikizamini ni match iri rushanwa rero riraza kudufasha kureba ngo abakinnyi bacu twigishije mu myitozo ibyo umutoza yabahaye barabimenye barabifasha ari nabyo rero ni test nziza twebwe turabyishimiye kuzitabira irushanwa ikindi kandi nuko ni rushanwa ririmo ama equipe meza Kiyovu Sport ni equipe nziza yari yubatse AS Kigali ni equipe nziza yari yubatse Etoile de l'Est ni equipe nziza tukaba equipe nziza kurusha turashaka rero kubigaragaza muri iri rushanwa ubwo byamaze kumvikana nyine umwanya tuzatahana ibindi ni ukubitegereza mu kibuga murakoze murakoze nitwa Elia Byukusenge ndumunyamabanga mukuru wa Etoile de l'Est so twe nka Etoile de l'Est navuga ngo mbere na mbere nshimire Aranite teramere fan ndetse na BNB batekereje kuba twajya muri iri rushanwa navuga ntago bibeshye kubera ko Etoile de l'Est ni ikipe nkuru by the way ni ikipe nkuru kuko ikipe yashinzwe muri 1989 ntago yes ni ikipe nkuru niba mutari mu bizimu nabimenye ifite abafana benshi cyane buriya mu nuko yindi tagize amahirwe yo kuba cyane mu cyiciro cya mbere ariko nkeka ko ubu ngubu ibisabwa byose birahari kugira ngo tube ikipe ikomeye kandi ihora mu cyiciro cya mbere ubwo rero navuga ni ababitekereje niyo mpamvu ari abanyabwenge bararebye cyane bareba ikipe mu burasirazuba ifite abakunzi benshi cyane batekereza Etoile de l'Est navuga ngo ni ikintu cyiza cyane by'umwihariko no kuba turagiye bo mu burasirazuba nkeka ko bazaninjira mu bazabona amahirwe yo kwizigamira mu iterambere fund mu buryo bworoshye ari na benshi kandi kubera ko n'ubukangurambaga
nkeka ko buzagera ku bantu benshi cyane abanyaburasirazuba bose nta navuze ngo n'abanyangoma gusa kuko twaye dorestesi ya ngoma gusa ubwo ni uburasirazuba bwose rero ni rushanwa tugiyemo twarabanje kubitekerezaho atari ufangwa ni rushanwa tugiyemo tugiye kwitabira gusa kubera ko wenda ngo harimo zikipe zindi ni rushanwa tugiyemo binashoboka cyane ko twari twara nibambeshye ubwo ko caraza kunyamoza arahari kuko turi tayari kurijyamo kandi twabaje kubitekerezaho bihagije ni n'amahirwe ko kimwe cya kabiri kizabera iwacu imikino yose bikaba n'amahirwe ku baturage b'ingoma n'iburasirazuba kuba iyi mikino inde nk'iyi yose izabera iwacu navuga rero ngo ni ikintu twishimiye cyane muri etwari doreste nizeza n'abaturage b'iburasirazuba mvuge gutyo ni kuvuga ngo abafana b'etwari doreste gusa ko etwari doreste atari ukwitabira irushanwa gusa byo kwitabira cyo kimwe na shampiyona kandi n'indi mikino tuzitabira muri uyu mwaka ntagire uwibeshya ngo twatangiye nabi attention bino bizahinduka vuba cyane uhereye ndetse no muri weekend ahubwo murakoze murakoze cyane nitwa Bayingana Innocent ndi general manager wa West Kigali yes aruvuze ngo akati kavuyeho haje gi general manager ntago ari team manager ubwo nabyo byumvikana so ngira ngo merci ngira ngo nanjye ndatangira nk'abandi nshimira igikorwa cyiza Ala Night ndetse na B&B nshimira kuri iki gikorwa cy'ubwizigame ni ikintu ngira ngo nk'aba sportifu muri rusange twakabaye twishimira sigi wareyo yabivuzeho kutizigama buriya ni ibintu bibi cyane nubwo tuvuga abakinnyi nubwo tuvuga ariko nawe wabanza cyangwa natwe tukiheraho iyo ureba ejo hawe hazaza uhashingira ku bwizigame bwawe icyo wizigama ubika uteganyirije ejo nicyo kiguha ejo hawe uko hazaba hameze nshimira rero ikigega cyahisemo gukora ibyo ngibyo ko nta muntu mu by'ukuri utabyishimira turabashimira cyane ndashimira B&B nayo yateguye ku bufatanye namwe yateguye amarushanwa na marushanwa je mu gihe cyiza twari tugiye muri break y'ikipe y'igihugu aho kugira ngo tujye kwicara kiriya gihe cyose kuba dufite indi tournament tugiye kujyamo irindi rushanwa kandi naryo ribara umuyobozi Jado Castare yabivuze tunabisubiremo uretse ko tunabiziranyeho ni tournament irimo igikombe irimo n'amafaranga ifite igisobanuro ntago ari match mekari uvuge ngo tujye gukina match mekari urumva rero ku makipe muri rusange cyangwa nka Kigali turabyiteguye twiteguye ko tugiye kwitabira ruriya rushanwa kandi twiteguye ko tuzazana igikombe turanishimira ko tuzahura bwa mbere n'ikipe ya Rayon Sports ibyo ni ibintu byiza cyane turabyishimira cyane kandi turabyiteguye nyuma yo kubyishimira turabyiteguye guhura nayo kuri match ya mbere hagataho hari abandi nashimira perezida wa Kiyovu yabivuze na Shadow yigeze kubivugaho buriya kwakira abantu bakabaho igihe runaka bagihari ni byiza cyane twishimira ko tubakira mu mujyi wa Kigali mukaba mu gihari buriya abantu bose perezida ubona bari mu mujyi wa Kigali zinzu ubona benshi barakodesha ntabwo ari banyirazo ariko iyo umuntu akodesha ukabona amazi imyaka ibira kibona n'ubukode ugomba no kumushimira rero nk'abanyira umujyi twebwe nka ya Kigali banyira umujyi tukibacumbikiye mu kiwubamo mutarawuvamo wigeze kuvuga ngo tugiye kubasohora ariko ntago tuzawubasoheramo ahubwo twishimira ko muhoramo tugahorana namwe ntago twawubirukanamo ariko umujyi nyine ufite banyirawo nk'uko nawe ubyemera rero ibyo ni byiza cyane banyira umujyi Jado yabivuzeho tukaba twishimira ko igikombe kizatangirwa mu mujyi wacu
nshimira mwese n'itangazamakuru aho mutuye mujye mutura mutunganirwe muri mu mujyi ukeye ku bufatanye na Yes Kigali na yigi bigiramo uruhare kugira ngo umujyi utungane umutekano n'isuku byose bikomeza byamamare nkaba nshimira rero aba bantu nshimira Etoile d'Est izatwakira kuri ku mikino ya mbere bizaba ari byiza ugende ukaza umutekano n'abafana baze kubera ko bizaba ari byiza cyane murakoze cyane ya barakoze cyane rero abadiministrateri cyane impamvu zabo rero zibari impamvu zo mu biro zinashingiye no muri gahunda yagutse ngira ngo wampaye ijambo bayingana na nyimere noneho tujye kubatoza akenshi usanga impamvu zabo ziri technique. Let me start by the second coach of Rayon Sport. Welcome, sir. First of all, technically, what do you expect in this tournament? Yeah, c'est en français? Ouais. Ah, techniquement, qu'est-ce que vous attendez de cette compétition? Bon, avant tout d'abord, je salue toute la population rwandaise pour l'accueil et leur message de bienvenue pour moi d'abord. Je me sens très bien dans mon pays aussi. Et j'ai été très impressionné par l'installation que j'ai trouvée ici, le développement sur votre football et tout. Sur notre football, bien sûr, parce que je fais partie de vous maintenant. Donc, je vous encourage et je vous suis. Je serai avec vous pour l'avenir, inchallah. Donc, concernant la compétition, je pense que c'est à notre avantage. Du coup, dans 15 jours, on va jouer la Confédération africaine de football contre les Libyens. Donc, cela va nous servir de bien préparer notre match. C'est en aller et en retour. Donc, voilà, ce tournoi fera du bien pour nous, pour mettre en place une équipe compétitive qui va aller de loin pour se qualifier vers les phases de poule. Ouais. Merci beaucoup. Eh murakoze nitwa Nshimimana Maurice nkaba ndi umutoza mukuru wa Etoile d'Est cyambere mbanje gushimira abagize uruhare mu gutegurira irushanwa nshimira namwe mwese mwaje kuri uyu munsi wo kugira ngo batugaragarize cyangwa se tubagaragarize zimwe mu ntego z'abateguye irushanwa n'intego z'abagiye kuryitabira cyambere kuri côté technique ni ibintu byiza kubatoza kuko hari byinshi tuba tugikeneye kwitegura bitewe nuko hari uburyo pre-season iba yaragiye igenda urugero ni nk'uko ishampiyona uko biri yabashije gutangira yihuse cyangwa se yatangiriye igihe nk'uko twajyaga tubyifuza bityo rero akenshi imihini mishya ikunda gutera amabavu niko nabivuga nkaba rero nishimira yuko izi matches zigiye kuzamo icya mbere ni irushanwa buri muntu wese agiyemo azi icyo agiye gukora ku ruhande rwacu nka Etoile d'Est byongeho yuko n'umukino uzaba uri iwacu mu rugo kuwa kabiri ni ukuvuga yuko ari umukino uzadufasha muri byinshi ni umukino twiteguye cyane kuko ntabwo ari irushanwa ridutunguye ni irushanwa twamenyeshejwe mbere kandi dufite ubushake bwo kuryitabira kuko ridufitiye umumaro mwinshi tuvuye no mu kibuga ni byiza yuko abasiporutifu hari ibindi twajya tumenya nyuma ya siporo kuko ngira ngo benshi hari igihe twikosantara mu kibuga gusa ariko ntitumenye yuko hari ubundi buzima hanze so mu ruhande rwacu turishimye kandi turiteguye dufite umukino wa mbere n'ikipe yo muri shampiyona wenda Etoile d'Est ubwa mbere we na Yesi Kigali n'ubwo ari ikipe nani na Kiyovu n'ubwo ari ikipe ivuye mu cyiciro cya kabiri ariko ni na byiza no guhura na Kiyovu kuko uburyo bwo gukomeza kwitegura shampiyona ikindi ni uburyo bwo kugira ngo uhatanire igikombe kizaba cyashyizweho murakoze mwiriwe neza
reka nange nsubire mu magambo benshi bakoresheje yo gushima no kuri ndashima anatse yateguye intuze iri irushanwa ariko mu gukoresha uburyo kubwira cyangwa kwigisha abantu kwizigama ni ibintu by'ingenzi rero cyane rero nibaza ko ni ibintu twagombye gutoza abaturage mu rwego rutandukanye ari mu baturage bakora sport cyangwa batanayikora ariko aho duhereye hose ni ibintu by'ingenzi kwigisha abantu kwizigama nkashimira cyane BNB yabishyize mu bikorwa kanabitegura nayo kugira ngo ihuze ama ekipe kumenyekanisha icyo gikorwa rero ni ibintu by'ingenzi n'ukuri Imana ikomeze ibahe umugisha ibyiza byayo rero uretse kumenyekanisha icyo gikorwa hari ni twe nka Kigali twatangiye dutinze gatoya mu buryo bwo kwitegura shampiyona tuzajya muri iyo competition tumaze gukina match eshatu ariko tuzaba dufite kandi ibindi by'umweru bibi byo komeza kwitegura kugira ngo turusheho kwitwara neza muri shampiyona irumva ko iyo tournament zadufasha kwitegura neza kandi mu buryo bwinshi bushoboka dufite abakinnyi barenze 25 mu mikino itatu kenshi usanga bakoresha abakinnyi batarenze 14 abandi icumi usanga kenshi batakoreshejwe urumva ko buzaba ari undi buryo bwiza bwo kugira ngo ikipe yose ugerageze kwitegura kandi tugiye mu mukino wa kane bose bashobora kuba bafite igihe gihagije cyo kwitegura mu mubiri wabo murakoze cyane rero kandi kugira ngo Imana izabane natwe kugira ngo bigende neza murakoze abatekinisiye barakoze ariko urumva ntabwo tubonye balance nziza kuko nta mutekinisiye wa Kiyovu hari simizi n'abaperezida ari b'umutekinisiye nanone kuko ikipe ni gute yava hane tavuze urwego tekinike koko sinzi perezida twizere ko mwiteguye tekiniko ma niba hari icyo umutoza mwaganiriye wakidusangiza ari he sidike se oye wazabatangariza ku buri FM perezida ijambo ni iryanyu murakoze ya ndabashimiye kumwanya mumaye kuvugira urwego technique ntabwo babashije kuboneka turi kwitegura umukino uzabera hanze ya Kigali bityo abatoza nta bagiye muri local bari biteguye ejo hanyuma bihindutse ni ntabwo bari babi bari bavuze ko bari bite bajyana n'ikipe muri local ni ntibaza gusa kuri message na ndahoze ndi kubandikira mbabaza ni nze kubwira iki aba nabitabiriye uyu muhango bambwiye ko bishimiye kuzaba bari mu irushanwa cyane cyane yuko nkuko nabandi twese twagiye tubivuga gutangira shampiyona byarihuse abakinnyi bamwe bagiye baje vuba ntabwo rero imyitozo yabaye myinshi ntabwo hari abakinnyi kugeza wenda batarakina bizaba rero umwanya mwiza wo guha amahirwe n'abandi bakinnyi bataraboneka batari bagakoreshwa kugira ngo nabo bakoreshwe barebe urwego rwabo turabafite benshi dushaka kuzareba ese bazaba bari ku rwego rumeze gute ku ruhande rwacu rero ngira ngo nkuko nagiye numva hari abivuga ariko igisubizo baba bakizi mu mutima Kiyovu iriteguye kandi ukurikije abakinnyi dufite twari dusanganywe
mu mwaka w'amarushanwa ushize twasigaranye abakinnyi bageze ku 13 tuzanamo abanyamahanga bageze ku 10 ndetse twongeramo nabandi bo mu gihugu imbere bageze kuri 5 no kuvuga ngo ni ikipe ikomeye ku rwego mutarutekerezaho nkurikije abakinnyi twari dufite nabo twazanye bari basanzwe bakena mu gihugu ndetse n'abanyamahanga twazanye ngira ngo kuri match ebyiri tumaze gukina kuri match ya mbere ntabwo twakandikishije ariko mwabonye ko abakinnyi 13 bari bahari bitwaye neza ngira ngo nibyo gushimirwa ku mukino wa kabiri ho rero mwabonye ko irangira itangiye gufata ubwo rero mukeba ngira ngo we bwarabye ari yumva numvise avuga ko azaritwara ariko ngira ngo aho Kiyoviri agenda yikandagira ku rwego rero rwo kwitegura rwose twiteguye neza abakinnyi bose hari abaje bari bari mu mvune ne kugeza ubu uretse umukinnyi umwe nawe urimo uraza abandi bose ubu barahari ikipe yose yiteguye neza iri tayari guhatana no gukomeza kugaragaza ubukaka n'ubushongore bwa Kiyovu Sport murakoze.